Kandi kosa ririmo kuba wakiritika umukinyi ahubwo ina byiza bituma umuntu avuga ati hari abantu batanyemera reka nkore shiremo imbaraga cyane cyane navuga ati hari umuntu ntegereje ko nangiriza ibintu akanyiha ikomeye irimo imbaraga ariko ku giti cyanje navuga ko ninjiye muri shampiyona kuri jurune ya gatanu navuga ko ninjiye ntinze nkuko wari ubikomoje uvuga ko ekipe yari yabuze nta kintu beshemo ariko byavana n'ukuntu nari narasohotse mu ekipe nari nakinye imbere y'uko shampiyona itangira ntirengagije yuko navuye muri ekipe ya Rayon Sports abantu batarivuzeho rumwe hari amagambo menshi cyane niyo mpamvu wabonye uwo mwaka w'imikino nawe utangiye nabi sinabigarukaho cyane abantu barabizi uko